nabonye idarapo ry'u Burundi n'abarundi nibyo nababwiye ko ari ukwezi uku kwezi n'ugutaha ni ibirori nishimye rero mbona abarundi benshi bahagaze imbere ya Rodani ariko nabonaga igatanganyika iratanganyika y'u Burundi nayibonye abayizi uhereye hano kuri Brasserie ugatambika kuzagera mu Rumonge abahazi mbona muhagaze kiriya gice cyo hakurya cya Kongo abahazi nijoro habahaka nabonaga ari umujyi mwiza cyangwa se umurwa mwiza Imana umva itangazo yampaye ntangariza abarundi mwari muhagaze kuri Yorodani sike bokeshezererere Imana imbwira ngo abarundi bagiye kujabuka mbona turi kuririmba amazamuka mbona twuzuye umwuka wera kandi hagati mu nyanja hari uwambaye ibyera yari afite mikoro nini arimo abwira abarundi ngo mwiteguye kujabuka kiboshezerererebo zomene ya zopari kandi nabonaga nta munyamahanga uhari nta n'umurundi uhari ahubwo nabonaga bose ari abarundi kandi mukama yambwiraga ngo nta mpunzi nta bene gihugu ahubwo ibere rigiye kuba rimwe mugiye ko ahubwo mubyeyi yagiye kuba umwe ahubwo sibokeshezererere igihugu kigiye kuba kimwe ahubwo mugiye gusangira indirimbo imwe nanezerewe mu mbabarire kuko nafashijwe nakangukiye mu byishimo kandi nkangukira mu munezero kandi numvaga amavuta ibihimbano na zaburi muri jewe haleluya haleluya Ozana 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 Amen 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 Ozana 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 Amen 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 mu Burundi we Oziana Ozana Ozana Amen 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 mwari mwambaye ibirato mwese bandi bari bafite imitaka bameze nk'abiteguye ikibatirizo nabonaga hari protokole idasanzwe hari amazu meza adasanzwe umukama arambwira ngo ese ibi wari warigeze ubibona ndavuga ngo oya oya ngira ngo isi yose igiye guhururira Burundi ndapfukamye mu cyubahiro Yesu yampaye Uwiteka ahabwe icyubahiro Uwiteka ahabwe icyubahiro haleluya haleluya kubera ko mwebwe hari ibyo muri kwita inzozi hari ibyo muvuga ngo twaravangiwe sigere boshezererere hari ibyo muvuga ngo twaravangiwe hari ibyo muvuga ngo turongera hari ibyo muvuga ngo turagabanya hari ibyo muvuga ngo turi muri ibi hoyaye ndagukomeye amashyi mugeni wa Yesu witeguye ari hafi yo kuza kutujyana mu byicaro byiza i Kanani yateguriwe abamwizera bose iyo umugeni amaze kwemera umukwe abari bazi ko bazabamwiteka nagira ngo nkubwire ngo mu Burundi ni umurwa w'isi vrema mu Burundi ni umurwa w'isi hari abantu marayika yahaye ikiganza ngo bayi mbona berekeje indi nzira mbi y'umwiza n'umukara ijoro ry'umwiza Yesu we ngira ubwoba ndarira mosiyo yaje ndarira
ndarira. Nibyo koko hano harimo abavuga ngo Imana ihora ivuga. Yego kudesha, Imana ihora ivuga. Usomye ijambo ry'Imana, Imana ihora ivuga. Uyihaye umwanya, Imana ihora ivuga. Dusenga, Imana ivuga. Nawe uhora uvuga uri umuntu, kaswe Imana. Gihe rero ndarorereye mu mezi Imana yampaye, dutegereje Uwiteka kandi twihanganye ko agiye kubiroranya no kubigenza neza. Imbundi iraha rero ku Mbabazi TV 3, ni mudahusha kandi ni muri siyanse z'umwuka. N'ubundi uri mu mubiri ntuzabyumva, n'ubundi uri mu mubiri ntuzobibona, n'ubundi udarimo utayobowe n'umwuka. Ibintu hano bihabera ni ukuri rwose ntupfa utahura. Mugabo rero iby'umwuka byumvwa n'ab'umwuka. Iratabara, iratabara, obyemera utobyemera. 2015 hari indirimbo abarundi baririmbye bavuga ngo temba temba hara. Ntabwo yari iyo ndi kuririmba, ariko reka tubwire CNDD-FDD nukuri, ariko simbivuze ku rwego rw'uko ngiye gutwara cyangwa kuyobora. Harimo nuza kubona yenda dutwenga nk'abanyarwanda bamwe na bamwe, si bose, bakagira icyari ngo usengera Burundi, ukunda Burundi, uhanurira Burundi byiza. Niseguye ku bantu bagira jalousie, niseguye ku bantu bari buvuge ngo CNDD-FDD ngo ivuyeho ngo kubera umuhanuzi. Ntabwo ari jewe, nimara no kuvaho ntihazagira umuntu umbwira ngo nukuri uzanyubahe ko ndi mwene so, ufate ko ndi Habiyambere Marite, wizere uwantumye, umenye uwantumye. Ntimuzigere n'umunsi n'umwe muvuga ngo uriya muntu ngo nta bundi buhinga, nta bindi. Ni Yesu dutiza kuka umwuka cyangwa impwemu, cyangwa ni Yesu uri muri twebwe ubyikorera. Rero yagira umuntu muri CNDD uvuga ngo Marite ngo kubera iki twebwe utari kutwimika ngo tugumeho, cyangwa se utatubwira kwihana ngo hama dukosore turoranyirizwe. Oyaye, narababwiye ngo kuva mu kwa 4 iyi message nyihabwa, tugeze mu kwezi kwa11. Imana yatanze imburi na mbere yanjye, barabaga kwaya bahanura n'abandi bambanjirije kujya muri iyi message cyangwa gutambutsa message bijyanye n'ubutumwa bw'u Burundi. Ntago mwaciye bugufi ngo mwumvire Imana. Singe wimika, singe wimura. Nukuri, excuse me, pardonne moi, munisame, munihurumiye, mumbabarire. Mu moko yose, mu ndimi zose, abumva Ikinyarwanda. Singe wimitse ubwami bushya mu Burundi, sinange wimuye ubwami bucyuye igihe mu Burundi, ahubwo wantumye nkwiye gukora umurimo w'uwantumye hakiri sangahe. Mundebere ku isaha, hakiri ku manywa, bugiye kwira n'igihe umuntu atakibasha gukora. Nkiri mu isi ndi umucyo, ntago ndi umwiza. Ariko uretse ko arabambira ngo bampe impano, ngo mpinduke umwiza, ngo bambarire biriya na biriya, ngo mbe ukorera mu nyungu zabo. No, ahubwo abiringiye Uwiteka twe tumeze nk'umusozi wa Siyoni udashobora kunyeganyezwa, ahubwo uhora uhamye. Haleluya. Rero Kanani y'u Burundi tugeze igihe twebwe tuyikozaho imitwe y'intoki. Urukiza rw'abarundi rwururutse aho umuntu ari kubirebera hafi. Hari igihe umuntu akubita muri kamera akabona biracyari kure, n'igihe umuntu arebera hafi akabona ari kubibona. Hano harimo abamama Imana yambwiye bagiye guhabwa urubyaro. Turi mu masengesho y'iminsi 15, tugeze ku munsi wa 6. Ku murango nta kurya no kunywa, kandi turashimira Kristo iminsi n'amasaha duherereje hano inyuma tumuragije n'ibisigaye. Rero tera imbere nk'umuzinga mu kuza kwimika i Burundi. Yesu we, tera imbere nk'umuzinga, mwami wacu Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya. Mime muona asiye badilika,
Yesu awezi badilika, tuzamubona uyu mwami ntahinduka. Yesu n'umwami udahinduka. Harimo abantu batari buragwe ubwami bw'Imana bugiye kwima hano i Burundi, nukuri pe. Harimo n'abantu bari buburagwe. Muri aya masengesho turasabye dushyire ku rutonde Mana, bishyire ku rutonde Mana, ayiwe bishyire ku rutonde Mana. Ndasabye umukama abidushyirire ku rutonde. Nanjye shaka kujya hehe ku rutonde. Ngewe ndaragwa ibyo ngaha mu Rwanda. Nawe uraragwa ibyo ngaho i Burundi. Muza amahera mugiye kugira. Erega hano turi kuvugishwa Kanani, abatazi Kanani byari byo, abatihweza. Erega ibi muri kuvuga ngo mugiye mu Burayi, muri Amerika biri bushire, ahubwo abantu musigaremo mwifuza, muhirimbanira, munyotewe kuza kwibera i Burundi. Aya mazi barayasukura abamarayika, ivu barisukure abamarayika, ibisagara babisukure abamarayika, impimba bazisukure abamarayika. Mwebwe hari ibintu rero tuvugira mu mwuka mukagira ngo biranyura mu mpwemu, bihingurirwe mu mpwemu, mugabo mwe murabibonesha amaso y'umubiri. Hano rero iyi ni Imbabazi TV 3, tunashimiye umuntu wakanze sabone cyangwa subscribe, aba bose bakora like bakarayikinga nyina agakandaho, no muri comment abadutera intege salute coup de chapeau. Noneho nutarabikora hari igihe ureba video ukayirangiza, tujya tubabona bazireba rwose bakazirangiza badakanze sabone, kugira ngo notification igihita ubutumwa bugisohoka bujye buhita bukugereraho igihe. Nukuri rero uyu munsi ukande sabone. Twagiye nabonye marayika atangaza ngo Burundi burajabutse, bwinjiye muri Kanani. Kandi Farawo wabagenzeho igihe kirekire, Farawo mvuze ni shitani hatagira ibyo sitaraho. Farawo wabagenzeho igihe kirekire, igihe cy'ubutayu kwa Herini, Uburundi buvuye mu butayu bugiye kwinjira Kanani. Kanani muzarima mwimbura umwimbu mwiza ushimishije. Kandi mvuze kurima hari abazarimisha ikaramu, abandi barimishe ubuhinga butandukanye, mashine nyabwonko, ariko Uburundi bugiye kujabuka hehe? Kanani. Kanani Imana yavuze we, Kanani Imana yavuze we, Kanani Imana yavuze we, Kanani Imana yavuze. Kanani. Buno abarundi mbagwa nibo bari mu bihe byiza, bari bafite mugabo Kanani Imana yavuze. Reka nkureke wumvirize hano aka video gatoya hamanze mbandanye. Wame uzi ukurongo wari ukazokwishinga murongo we na neva ukibagira Imana y'urongo watsini ukeneye ngo ndira kugira Imana ntiyita rero bahunda barongo ngo sana ayo madora sana igitoro nkuko umenga ngaha mu Burundi hari hirobine mvama kw'igitoro. Kw'isi yose igihugu cy'Uburundi cyarasaza kitagira ingorane. Kw'isi yose nimwibaze ahantu mu Burundi ingorane bakubwira ko bafise gusa n'igitoro gusa. Vuga ikindi kw'isi nimumbwire uzawumva ngo turara mu ibarabara, aho bagaca batangura kugumuka kubera barara mu ibarabara. Twebwe mu Burundi dusaba n'ico tutigirira, ngira ngo dushitse muri ico gihe ca Musa, bamusaba inyama bari mu bugaragwa. Ndararavye ibihugu byose genda murabe birara bihagaze. Twebwe mu Burundi nasanze nico gihugu ca mbere kitagira ingorane imwe gusa. Hajya nta ubeshye wabeshera. Jendo Muswahili kabisa.
ewe Sopebu yarandiye igiturere cy'imiliyoni 4 jewe uyu cyane ko ndabwira ibintu bari ko ndabwira ukuri wa undi mwagwanirira abagwiza tunga mwahasobwira greve mwebwe ntasogira imyerekano abagwiza tunga ko fasha umuntu je nagiye kurondera marché noire y'igitoro turayiroga gushika tuyitoro afisi yonzoje kandi nzoca nitwa PDG sinzoba nkiri pegusa hazoca haja ko nakandi PDG urumva niho nzoba nkomeye PDG ubu ndi pegusa PR ubu ndi PR nama ndabivuga jewe si jewe ndo mukuru w'iki gihugu jewe ndo mutumwa wo kuragira intama z'Imana ziri mu Burundi Imana niyo mwami w'u Burundi. Rero Kanani Imana yasezeraniye abasokuru, Kanani Imana yavuze muri Afrika kubera iki itangiriye mu Burundi. Nta handi Kanani, ntagire umuntu uza kupinga niba ihari uze kubimbwira muri comment. Kanani muri Afrika iri ku muntu ntiragera en general ariko itangiriye mu Burundi. Dore ibirenge bigiye kujabuka rero Kanani, dore amaboko agiye kuba ari Kanani, dore imitima y'Kanani, dore amaeglize y'Kanani, dore ibintu bigiye musome Abisirayeli bamaze kugera i Kanani uko byagenze. Musome hariya aho baranavangiwe cyane mugabo ibi biraba biri seri. Rero hari n'ibindi bihugu bizahita bikurikira ho bigahita bijya mu rutonde rwo kugira ngo nabyo bigabana umugisha w'Imana i Kanani. Hari umwe wahise ampa comment ngo ndumva nasaba visa nkahita nigizira i Burundi ngo mugabo ntegereje ko neva amara kuvaho, neva aravaho rwose kandi Kanani iratangira. Harimo n'uwavugaga ngo twahanuraga ibiteye ubwoba gusa. Oya, n'ubundi igihugu mujyanwemo murakoreramo ibyiza, ntabwo ari ibi Imana ibajyaniye n'ibyiza. Abatambika ibirenge inkota y'Uwiteka irabajya. Rero Kanani tangiriye i Burundi nyine niho Imana yavuze. Harimo n'uwambwiye ngo kuki ari kutabivuga ngo itangurire mu Rwanda. Oya, ariko ni mukabiri ntimugasha ijambo ry'Imana ntirihengama, ijambo ry'Imana ntirigurwa, ijambo ry'Imana ntirigurishwa. Ukuri ni ijambo rimwe, ukuri guhora ari ukuri. Yenda kugira ngo tugere mu kuri biratuvuna, turishyura turashora kugira tubone uko kuri mugabo ukuri guhora ari ukuri. Rero ibyo kuvuga ngo u Rwanda ruzahinduka Kanani, mugabo ubu ntabwo ari rwo Kanani, ni u Rwanda nyine. Yego mugabo itangiriye i Burundi. Erega mvuze ibi nuko umwimbo wabajya mu ijuru. Ishengero igiye gukora mu mahoro. Ubu budumbidumbi bw'abagikuzimu n'abakorana n'abapfumu abisiga inzara. Ejo fite ubutumwa bw'abapastoro bagiye guhona mu Burundi, abandi nabo bakarimbuka, abandi nabo bagasara, n'abahanzi n'abavuga butumwa. Ejo mwitegure icyo kiyago, kuko marayika wasuye yambwiye ngo umurimo hano ugiye kuvugururwa, ugiye gusubirwamo. Ejo rero ubwo butumwa buzasohoka ngaha nibandanyiriza ubw'uyu munsi. Rero uyu munsi nabonye amahanga ahurura amadarapo menshi. Mu Burundi hazaba ambasade nyinshi hafi z'isi yose. Kambabwira igihugu kigira ambasade mu Busuwisi cyangwa muri Amerika. Ngira ngo nta gihugu kidafite ugihagarariye muri Amerika. No mu Burundi bitebuka hagiye kubaho umurwa Bujumbura uhafite itongo rikomereko w'Imana yabwiye ngo uzajya kuri Bujumbura uhaba mu murwa bagiye gutegerereza Yesu mu murwa. Yego no mu ntara ni fresh mugabo na kwambia
Uburundi bugiye kuba Uburundi buri ku rutonde, bumeze neza, buteye neza. Ewe Burundi, Uburundi bugiye kugira umwimbu ushimishije. Niho hantu hatazagera indwara z'ibyorezo. Ibyorezo byo mu bihe by'imperuka bimwe byaraje, ibindi biracyaza, n'ibintu by'ibimenyetso n'ibiki byose. Uburundi nta cyicaro shitani azahagira, ahubwo kiranka. Ariko simbigarukaho, ejo nabi muzatekera biguma byo kiranka, ube witeguye gutekera ndetse ngira ngo ahubwo muri iri joro kiranka imwe, kuko abadayimoni bo bamenya ko hari ibirenge by'abamarayika byatangiye kuza, hari amaboko y'abamarayika. Ariko mvuze abamarayika nabo data yohereje n'umwami Yesu, mujye musobanura ibintu. Ijuru iyo rije abadayimoni bararimenya, ariko mwebwe mufite amaso y'umubiri, mukiri mu mubiri, ntabwo mushobora kubibona. Mufite amaso ntimubona, kuko Yesu yageze ku badayimoni baravuga ngo duhungire he mwana w'Imana. Rero n'ubu kubera ko jye nabonye hari ibirenge byahageze, ijuru ryururutse, data yemeye ko ducuranga inanga. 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 Rero hano bwira bigende neza. Umurundi utarapfa akaba yarizeye ubutumwa bwiza, akaba yemera data n'umwami Yesu n'umwuka wera, uhoraho aguhe kuba umuragwa muri Kanani ye, kandi biguma byoroha ube umuragwa. Gusa ni amateka nyine, ntituzibagirwa abarundi bapfiriye muri Saudi Arabia, Tanzania, Uganda, Kenya, Zambia na Malawi. Harimo abapfuye batajabutse batageze i Kanani, kandi nanjye baba baranyishe, baje kundondera ngaha, abandi bantu maho hariya. Mugabo nizera ko ubu noneho mu Burundi haba amazi yitwa Kinju meza cyane. Rwose ndamwamamarije nyiri uyu ruganda, afise amazi meza. Aya mazi ya Kinju utayanyoye, utayanyweye, ni ukuri ubuhombye. Nicyo kimenyetso mu Burundi ko haba amazi meza. Naremeye, nashyizeho vi. Andi nywa buno ntabwo nyababwira, hari andi mazi meza nayo ya danje. Rega Yesu arankunda vema, nayo uruganda ruyahingura. Yesu aruha umugisha. Ntabwo nje kwamamaza, ahubwo narindi kukubwira ngo uyu munsi naraye ku marembo y'ijuru, naraye mwihishuriro, ndara mwiyereko, mwajabutse mwabarundi. Noneho rero uyu munsi andika ngo amen, shireho umutima wawe muri comment uvuge ngo amen, atujabo. Turi mu masengesho, ntabwo Yesu yadukoza isoni. Ubu nubwo nagarama ngashyira ukuguru hejuru, ubu nubwo navuza induru, ubu nubwo nagenda nk'imborerwa, mwuka wera natwara tuborezerega. Ubu nubwo nakata hariya, nkongera nkakata hariya, nkajya ngaruka hariya, nkakora biriya cyangwa na biriya, mukama w'ikigongo. Komedi rero wumvisemo hariya, c'est fini, bye Haruna. Biriya ndongozi zimazemo igihe bubaka bitubakika, kaka video wumvise nyine hariya karangiye. Biriya uhoraho yabitesheje agaciro byarangiye. Ubu tugiye kwijabukira muri Kanani rata. Itegure rero kuba utaguye muri ubu butayu Burundi bunyuzemo, kuba utaguye mu butayu igihugu kinyuzemo,
uri umuragwa, uri umurame. Uri umuragwa, uri umurame. Vuga utamina cyane. Haleluya. Tuzaba kuri ya ngoma, tuzaba kuri ya ngoma, imibabaro n'ishiramana. Tuzaba kuri ya ngoma, abarinzi bazabayo, abasenga bazabayo, imibabaro n'ishiramana. Tuzaba kuri ya ngoma, tuzaba kuri ya ngoma, barundi bazabayo, imibabaro n'ishiramana. Tuzaba kuri ya ngoma, abanyarwanda bazabayo, Afurika tuzabayo, imibabaro n'ishiramana. Tuzaba kuri ya ngoma. Rero hano nge nabonye mujabuka, ntago nza kuvuga ibintu byinshi mutamenesha ibanga. Mbona abandi nabo bakuweho bajyanwa ahandi habi, hasa nabi, barababazwa, baraboroga. Hamwe Nyamutunzi yajyanwe, egome. Rero hano uyu munsi ubu butumwa bwo ngaha ni igiheburayo gusa, ni siyanse z'umwuka gusa. Niba utarize siyanse z'umwuka, mukama wanjye, uraba wiyigira ku Mbabazi TV 3. Abumva siyanse z'umwuka muri abadive bakunda kuvuga ngo ni imbaraga ya mwuka wera, abakatolika ngo ni roho mutagatifu, abapentekoste ni mwe mugera cyangwa mwuka wera, abakatolika ni roho mutagatifu. Sawa, twagiye rero mu butumwa bwiza. You welcome. Ukwiye kumenya neza kuri umukristo wa Kristo. Ukwiye kumenya neza ko wizera mwuka wera. Ukwiye kumenya neza ibyiringirwa muri wowe, kutari kubishidikanyaho. Nubwo wanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, ntacyo uzaba ko Uwiteka ari kumwe nawe. Amen. Kabiri, azakuyobora inzira yo gukiranuka kubw'izina rye. Ntabwo ari izina rya so wanyu, si rya nyokorome, si rya perezida. Azanyobora inzira yo gukiranuka, akuyobora inzira yo gukiranuka kubw'izina rye. Tugenda mu izina rya Yesu, turi mu izina rya Kristo, dukizwa mu izina rya Kristo, tubaho mu izina rya Kristo. Ngo naho nanyura mu gicucu cy'urupfu, mu Kirundi bakita igitutu. Kujya munsi y'igitutu ukahahagarara, uba uri mu bubasha bw'icyo kintu, kiba kigufiteho impact. Nubwo twanyura mu kaga, nubwo twanyura mu mage, nubwo twanyura aharuhije, ntacyo tuzatinya. Ndagusabye witinya mu izina rya Yesu Kristo umunyanazareti, koko ugutsindishiriza, ugutsindanishiriza ari bugufi bwawe. Senga senga na tuzabura, senga senga na tuzabura, senga erega Imana dusenga ntabwo izadutererana. Iyi Zaburi Imana yibwira Dawidi mu gice cya mbere n'icya kabiri kugeza mu bice 4 bya Zaburi. Zaburi ari mu bahanuzi bakuru. Zaburi ni umuntu wari ufite iyerekwa, ni umuntu wari ufite ubwenge. Uyu muryango, iyi famiye nimuza gucukumbura, murasanga uwitwa Dawidi. Na n'ubu Isiraheli yifuza Dawidi, na n'ubu Imana iri kubwira abarundi ngo nzabaha Dawidi. Ayi, haleluya. Ni ukuvuga ngo nuza gusanga, uraza gusanga uwitwa Salomoni wanditse imigani, umubwiriza, kandi arajya gusa n'ingoma nanone buriya mu isezerano rya kera. Kandi nanone nagira ngo nkumenyeshe ko rero ibyo bintu byose bifite aho bihurira. Ni famiye y'abahinga, ni famiye y'abanyabwenge, ariko ni ijuru, from mbinguni. Ibyo ni ibyaturutse mu ijuru, ni umwimerere w'ubugingo, n'ubugingo bwawe. Uyu munsi ni wizera rero, uyu munsi ni wambara inkomezi zo kwizera. Ni ukuri, ndaguhamiriza nk'umuhanuzi, ndaguhamiriza nk'intumwa. Ni ukuri, nongeye ndarahira, ukamenya ibyizero, ukamenya ibyiringirwa,
Uwiteka ikintu azakora muri wowe, azagutandukanyiriza Satani, umenye Satani nibi. Azagutandukanyiriza ab'isi, umenye n'ab'ijuru. Azaguheka, turi ku mugongo w'Imana. Azagufata ukuboko, akuyobora inzira yo gukiranuka, kandi uzakizwa, kandi uzayinyuramo, kandi kubw'izina rye azabyikorera. Nta cyatuma izina rye ritukwa. Kuko buno turi mu gihe cy'akaga, turi mu gihe cy'amayobera, turi mu gihe kigoye. Wuzuye umwuka wera cyane bashobora kumwitiranya na Satani, kandi abamwitiranya na Shetani n'abakizwa. Yesu dutabara. Yesu Kristo akoze ibitangaza, akora n'imirimo, akora n'ibimenyetso, akora n'utwumiza. Ndagushingiriye intahe ko abakristo batamwizeye, batari bamuzi, batari babizi, bamwise shebuja w'abadayimoni, bamwitiranyije na Zerubabeli, baramubwira ngo ni umutware w'abazimu. Uyu munsi wa none, niba uri umukristo muri aya masengesho, utatandukanya imbaraga z'umwuka wera, utatandukanya imbaraga z'abadayimoni, utamenya data n'umwami Yesu n'umwuka wera, ukabipima gusa ari uko uhuye n'umusazi, ukabipima gusa ari uko umuntu atanze ubuhamya ati nakorera agashitani, niyo mpamvu uzabona umwe akubwira ati bano bahanzi uzi bagikuzimu, bano bapasiteri uzi bagikuzimu, noneho wowe nawe ukagendera mu kigare ngo koko bajya hehe? Ikuzimu. Akarorero Roza Muhando, iyo nkuru iherutse kumuvugwaho cyane cyane cyane. Nukuvuga rero turi abakristo, nubwo ndi kubahanurira ibigiye kuba mu gihugu cy'u Burundi, cyangwa mu Buganda, cyangwa Tanzania, cyangwa muri Kenya, hano mu Rwanda, Burkina Faso, Kongo Braza, Kongo Zaire, haranira intwaro rusange. Ibyo byose ubwo butumwa ndetse n'ubundi bwose Imana yama, ukwiye nawe kuba umwe mu bagera ikirenge mu cya Kristo, ukamenya ibyiringirwa ibyari byo, ukabisobanukirwa. Ukamenya ibyari, apana kugendera muri kirabaye, apana kugendera mu kigare, apana kugenda wabona abantu bakofirima, yenda wizera cyangwa utanizera. Buno nahagarara nkemeza ngo Gitwaza gikuzimu, nawe ugahita uvuga ngo very good, ko Marita byemeje, ubwo nibyo. Oyaye, siyo siguro. Niba Uwiteka atagusuye mu nzozi, ntagusure mu ijwi, ntagusure mu ijambo, ntabikwiyerekere, haba ari njye ubivuze. Kubyizera ni byiza, ariko wikofirima, wihita uvuga ngo good, koko jye sindi Imana. Yesu asatura umwenda kwari ukugira ngo akureho uru rujijo n'urungabangabo, kwari ukugira ngo twigerereyo. Ibindi kukubwira ngo Neva agiye kuvaho, kwari ukugira ngo ubyibonere. Ibindi kukubwira ngo Dawidi agiye kwima ingoma mu Burundi, kwari ukugira ngo ubyibonere, ntarinze kubigusobanurira. Bino nkubwira ngo dore famiye yawe igiye kugusanga muri Amerika cyangwa mu Burayi, nawe uzaza muri Afurika wakora ibikorwa bitandukanye byiza. Bino ngo hanura ngakubwira ngo uzakira indwara, umwenda wasadutsemo kabiri kugira ngo ubyibonere. Niyo mpamvu hano ni mu rusengero nkoresha ingoma gakondo, ibyo mvuga ndabivugira kuri altari. Hari inyuma urabona haradekoye. Usibyo nibyo, ubwo mu mutima wanjye niho nahereye. Niyo mpamvu ubona iby'amahera abantu bashukisha ngo tuguha amafaranga, udeviye, utaninge, uve mu byizero. Jamais grand jamais hari uwo twamenye, kandi dufite ibyiringiro. Kuko Yesaya baramubwiye ngo wanze kuba minisita, ugiye kuba intumwa, ugiye kuba umwigisha, ugiye kuba umuvugabutumwa. Arababwira ngo koko umwami Imana azantabara, nicyo gituma ntamwara, mu maso hanjye hakomeye nk'urutare. Niba wizera rero ko mu kiganza cya Yesu ari bupfumbature mu minsi 15, turi ku munsi wa gatandatu. Iyo wa gatandatu dushigajemo iminsi 9 tugasoza. Haleluya. Tuhereranye n'umwami wacu, dushobora kurara mu mazi, ababishoboye, abandi tukurira igiti, abandi tukaduga imisozi, abandi tugakata harana hari, abandi tugakora imirimo myiza dufasha abantu duhanahana. Nukuri saliyuti, abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana.
iby'Imana ikora biradutangaza kaduwa imenye uko ari kw'icyo nzino kw'iby'Imana igomba ari byo buriye gukora ari kw'icyo nzino kw'iby'Imana igomba ari byo buriye gukora mu rugendo ntabwo nabimenya byose ariko ziko nzabimenya ni kukituriza ibyago biriho kandi ibyo ni kukiturizwa ibyago biriho kandi ibyo kandi dukwiriya yajyanwe n'ingoga nanyuko niko nzava mw'isi ubwo ibyago byose bizaba bishize hariho guhimbaza Imana ubwo ibyago byose bizaba bishize hariho turamumukiza tuzamuririmbira twese uri manukira mukamuri byose ubuntu inamutegera ubu ntegereje kandi nihanganye uzasobanukirwa byose mfite ibyiringiro bifite ubugingo mfite umugabane w'ijuru mfite ibyiringiro bifite ubugingo mfite umugabane w'ijuru niko aca woga abadayimoni bere kugutera ubwoba ibyo uri gusengera banza ubimenye neza uri gusenga ni data banza umwizere umumenye neza umwiringire ugushoreye mwuka wera mugiranire ubusabane buno kwiyiriza ubusa turi gusabana na mwemu nibyo yego banza wizere Kristo wagucunguye ko uru rugendo urimo ruzagusigira iki Yesu we mfite ikimenyetso kirenga kimwe kinyemeza yuko utatugirira neza kirahari Mana we kirahari Yesu we kirahari mu butumwa bwihutirwa nshuti yanjye dufite ibihamya dufite ibimenyetso biguma byoroha mu Burundi mu Rwanda Uganda tugiye kubona data niba rero wizera ukaba ukurikira ubutumwa bwiza ku Mbabazi TV 3 ukaba wizera ndaguhumurije muri iyi minsi 15 uragabana turagabana umugisha w'Imana uruku kwa 11 turagabana umugisha w'Imana arebokeshezererere mu kwa 12 turagabana umugisha w'Imana tera intambwe yo gukizwa kandi gukizwa no kumenya neza ko Imana yaguhaye amaboko agomba gukora ko Imana yaguhaye umutwe ugomba kubara ugatekereza ko Imana yaguhaye amatwi agomba kumva amaso agomba kureba akanwa kagomba kuvuga ingingo zawe zose turazitangariza gusubira mu byagezwe Imana yaziremeye apana kuba kotreta y'itegeko ry'Imana uhoraho yarakubwiye ngo uzajya mu kazi keza uko nyene abukwe bagomba gukora tuzajya Samariya tuzajya Yudaya tuzajya ku mpera y'isi shitani arimo arakubwira ngo uzakorwa n'isoni anagushangaza zagwana rewo anagushangaza Bwana leo. Mungu akushangaze katika jina la Yesu Kristo.
w'umunyanazareti. Nagira ngo mbwira abantu bafite ubwoba ngo ahari, ngo turi busebe, ngo ahari, ngo turakorwa n'isoni, ngo ahari, ngo ntibiri bube, biraba. Biguma canke byoroha, ndagomba kubona uw'abantu bavuga canke babihebe, ndagomba biguma byoroha. Mana yambwiye ngo iratabara, bo byemera batabyemera. Icyo mwavuganye, icyo urorereye, icyo wizeye, nta kiri buhinduke, biraba kandi bibe byiza, kandi biba amahoro, kandi biba agakiza, kandi biba amashimwe. Ndi seriye zoma, umukama aguhezagire cyane. Rero uyu munsi icyo naringambiriye, naringendereye nubwo mvuzemo byinshi. Turarorereye, turategereye, duhagaze ku nyanja, duhagaze kuri Yorodani, dutegereje ifirimbi ivuga ngo tujabukire muri Kanani. Menya neza ibyizerwa, menya neza ibyiringirwa, rorera neza. Turi ku munara, turi muri areti, turategereye ko tuhita tujyanwa iruhande rw'amazi adasuma, ko umwami ari busubize intege ubugingo bwacu. Turarorereye, turategereye ko bigiye kuba amashimwe. Ahari amarira ni amashimwe, ahari umubabaro ni ibyishimo, ahari kurara uhagaze urarara uryamye wumva amahoro, kandi ahari kubaho mu buzima bw'ubwoba no guhangayika uturaguzwa. Onodijeze, isi ni y'Imana, ibyuzuye isi n'ibyituye n'iby'Uwiteka, kandi ibyo arabiguha mu kuri no mu mwuka, kandi ibyo arabigenza neza. Amen. Rero haribonekeza amashimwe. Ni ukuri itangazo Yesu yampaye nuko haribonekeza amashimwe. Urambura ikiganzo yakira, koko tumaze iminsi dusenga, turi ku munsi wa gatandatu. Urambura umutima ubyizere, kandi utera intambwe yo kubishyikira, kandi ube muri kote ya data n'umwami Yesu n'umwuka wera. Mwami Yesu turagushimiye, uri igiti cy'inganzamarumbo, uri isambu itarumba, uri ibyiringiro by'abakwizera, uri ubwugamo bw'umugaro. Mu izina rya Yesu Kristo umunyanazareti. Haleluya. Mwigisha n'umwigishwa duhembukire, twuzurizwa imbere yawe, kandi uduhe umugisha mwami, uduhe umugisha, kuko umutima wacu urakunyotewe kandi uri kugusaba, kandi dufite ibyiringiro kugiye kutugirira neza. Mu izina ry'umunyanazareti. Amen.